Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mubyeyi Bikira Mariya, dufashe mu rugendo turi kumwe na Yosefu Mutagatifu. Mu izina ry'Umwana wa Yesu Kristo, maze iyi ntambwe ya kabiri tugiye gutera amasengesho yawe na Yosefu Mutagatifu adufashe kwinjira mu isana roho, mu isana mitima, ibyara isana mibiri, kubera ibikomere twatewe igihe twari mu nda za munda ya mama, nayo bayo umubyeyi kandi uzi gusama icyo ari cyo, uzi gutwara inda utegereje ko umwana avuka muri icyo gihe, uburyo ari igihe gikomeye. Hari benshi bahangirikiye kandi bagiraho ingaruka zabateye ubumuga mu mateka yabo yose. Abo bose Mubyeyi Bikira Mariya ku masengesho ya Yosefu Mutagatifu, mu gihe dutegura umunsi we mukuru, binjize mu maraso mu matagatifu ya Yezu, maze bakire umukiro umukomokaho. Buri wese ahumurizwe, yongera ahabwe ihumure yatswe icyo gihe, ahabwe amahoro yatswe icyo gihe, ahabwe urukundo yatswe icyo gihe. Ndakuramutsa Mariya, wishine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu Umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure duhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshye, ahubwo dukize icyago. Amen. Nyagasani utubabarire,
Kristu utubabarire, Nyagasani utubabarire, Kristu twumve, Kristu twiteho, Maria mutagatifu udusabire, Yosefu mutagatifu udusabire, mwana w'ikirangirire wa Dawudi udusabire, ngenzi mu basokuruza udusabire, mugabo w'umubyeyi w'Imana udusabire, muninzi utagira inenge wa Bikira Mariya udusabire, murezi w'umwana w'Imana udusabire, wowe warengeraga Yesu ubudahwema udusabire, mutegeka mwiza wa Yesu na Mariya udusabire, Yosefu utunganye rwose udusabire, Yosefu utigeze urarikira ikizira udusabire, Yosefu witonda rwose udusabire, Yosefu udakangarana udusabire, Yosefu wumvira rwose udusabire, Yosefu utagira ubwuhemuka udusabire, wowe werekana uburyo bwo kwiyumanganya udusabire, wowe mukene ku mutima udusabire, wowe abakozi bareberaho udusabire, wowe wizihiza imico y'abashakanye udusabire, murinzi w'ababikira udusabire, wowe urinda ababyeyi n'abana babo udusabire, wowe umara agahinda bababaye udusabire, wowe abarwayi bizera udusabire, wowe uhumuriza benda gupfa udusabire, wowe ukangaranya amashitani udusabire, murinzi wa Kiliziya Ntagatifu udusabire, ntama w'Imana ukize ibyaha by'abantu udukize Nyagasani, ntama w'Imana ukize ibyaha by'abantu utwiteho Nyagasani, ntama w'Imana ukize ibyaha by'abantu utubabarire, Imana yamugize umutware w'urugo rutagatifu n'umurinzi wa Yesu na Mariya dusabe, Mana idahinyuka mu kwitegereza wateye Yosefu mutagatifu w'umugabo wa Mariya umubyeyi wahebuje, turagusaba ngo uyu dusingiriza kuba umurinzi wacu munsi azatubere n'umuvugizi mu ijuru, wubaho ugategeka iteka ryose, amen. Yosefu mutagatifu umurinzi n'umubyeyi w'abihaye Imana washinzwe Yesu Kristo udafite inenge y'icyaha, na Mariya umubikira uhebuza ababikira bose ukabarinda udahinyuka, ubu ndagusabye nkomeje ugirire Yesu na Mariya wahawe kumenya, undinde noye gucumura, umubiri n'umutima wanjye bitungane, noye kurarikira ingeso mbi, maze mpore nyura Yesu na Mariya, amen. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu Luka. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda, agera kwa Zakariya aramutse Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu, arangurura ijwi ati, wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbitesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba.
iyo ni ivanjili ntagatifu. Kano kanya mu izina rya Yesu tugiye kuzirikana byerekeranye n'igihe umuntu amara mu nda amezi 9 hari igihe batandatu umuntu yavutse adasohoye ibyo rero byose bifite ingaruka. Icyo gihe rero ni igihe navuga ngo uko amezi 9 uburyo yabamo ni nako ubuzima bwawe wo buzagenda. Ibikomere uhura na by'icyo gihe biragukurikirana ubuzima bwawe bwose. Ni igihe mbese umuntu abakigera mu isi nubwo isi bitaramubonesha amaso y'umubiri ukorera isi nakira kuva ku munsi wa mbere agisamwa ni no muri icyo gihe amara muyukuri ntacyo ari cyo kuko ntaboneshwa amaso nyine y'umubiri ntiwamureba uti nguyu ariko nyamara aba ari we wese ku buryo ibimubaho icyo gihe bimugiraho ingaruka nyuma yabo zikomeye. Byaba ari byiza bikamugirira neza, byaba ari bibi bikamugirira nabi. Urugero nyine ni muri ivanjiri. Reka dutekereze mbese kuri Yosefu Mutagatifu, nubwo hano batubwira Yohani Batista na Yezu bari mu nda umwe ya Elizabeti Mutagatifu ndi ya Bikira Maria Mutagatifu, ariko na Yosefu nawe tumwibuka ari mu nda ya nyina Yosefu Mutagatifu. Ntabwo dushidikanya ko nawe roho mutagatifu yamufashije kugira nyine ababyeyi bamufasha kubaho neza muri ayo mezi nkuko byandegendekeye Yohani Batista na Yezu ubwe, kuko Yosefu mutagatifu ntiyari guha Yezu icyo atahawe. Ntawe utanga icyo adafite. Niyo mpamvu rero ntabwo Uhoraho nyine ntiyari kubura kumusigasira. Niba Yosefu mutagatifu yabaye mutagatifu rwose twavuga tudashidikanya ko amezi ye 9 yabaye amezi matagatifu. Noneho rero nkuko tubibona Bikira Maria muri ivanjiri nyine nyuma yo gusama Yesu ajya kwa Elizabeti kwishimana nawe hamwe kubera ko yari amenye ko nawe atwite. Yishimiye umwana yari atwite ajya kumureba. Hari inkuru rero iyo umuntu agisamwa amagambo avugwa kuri iryo samwa uko iryo samwa rye ryakirwa nyine bigena n'ibizakurikiraho ibyo ari byo. Niba ugusamwa k'uwo muntu hari inkuru mbi, ubuzima bw'uwo muntu buzaba bubi. Niba ugusamwa k'uwo muntu hari inkuru nziza, ubuzima bw'uwo muntu buzaba bwiza. Ntihambeze nk'aba mubyeyi ushaka nyine kubyara gusama bikanga akajya mu isengesho nuko nyine akaba arasamye. Uburyo yakira uwo mwana ntabwo ari kimwe na wawundi avuga ati uyu ni uwa nyuma rwose ati sinshaka undi, bagasha n'abarahira ye ndetse rwose bagashyiraho n'amaferi. Ariko nyamara kubera ko Uhoraho ari ugena byose, ndavuga mu rugo nyine umugore n'umugabo barwubatse akaba arasamye. Noneho gukora abantu wenda b'abakirisitu batari bukure mw'iyo nda akabahica uwo mwana bakamureka akabaho ariko batamukunze. Urumva ibyo bintu bizamugiramo uruhare kuko ntiyakiriwe n'urukundo. Urukundo ni rwo rudusama
ni rwo rudutwita, ni na rwo rutubyara rukanaturera. Kandi urwo rukundo Yohani mutagatifu intumwa tubwira ko ari Imana. Rukundo ni Imana data uhoraho ni urukundo. Yezu ni urukundo, Roho mutagatifu ni urukundo. Iyo rero umuntu asamiwe mu rwango, ugasanga urarwana na nyoko ugashaka kukwiyicira, ariko ukarenga ukabaho, hari abantu bameze gutyo. Urumva uwo muntu azamera ati, nibyo navuze nyine ayo mezi icyenda uburyo nyine bikugendekera bigira ingaruka ku buzima bwawe bwose. Abantu barwanye na nyina ashaka gukuramo iyo nda ntivemo, urumva nk'ubwo buzima buzamera gute? Cyangwa se akavuga ngo si iyo nda ntayo nshaka ngo uzabage wifashe nyine nyina akirwanaho, ngo ndavuga mu rugo babana nyine bubatse urugo bashyingiwe ari umubiri umwe ariko badashaka abana. Cyangwa se wenda babyaye abakobwa barashaka agahungu, agahungu ntikaze, bakabona haje umukobwa, uwo mukobwa nawe azagira ibyaha kuko yakiwe, si urukundo rumwakiriye. Bashatse bamwita icyo ntazi, akenshi ariko azamwita ngo ikitegetse, kuko ntabwo bimushimishije nyine, cyangwa se ikizanye ati ikizanye urakira, ikitegetse no, ubwo nyine izina rye simvuze, ariko ko afite ayo mazina bose ari izo mpamvu zabiteye, kuko hari ababyeyi bapfa kwita. Ariko ushobora nyine gusanga aho kantu kariyo nyine, akazarwana no kwakira uwo mwana, none wenda akazatangira kumukunda uwo mwana, wenda atangiye kujya ku ishuri akabona ni umwana w'umuhanga, wa mwana ubanza azangirira akamaro. Urumva se ngiye kuvuga mu Gifaransa kandi simbikundi, iyo mvuga Ikinyarwanda nigisha nyine ni Ikinyarwanda. Ubwo nyine nimburagihe umuntu watangiye kumukunda igihe yari abikeneye, ntabyo wamuhaye warabimwimye. Kuko uko umuntu aba ari muto kurushaho akiri urusoro, niho aba akeneye gukundwa kurusha noneho aho umurebesha amaso yawe. Urwo rukundo ntiwari umuhaye, washatse ko iyo nda yavamo kugira ngo muhite mugira amahirwe yo kuba mwashaka agahungu, cyangwa mwabyaraga abahungu gusa, urashaka agakobwa ntikaje. Abasanga nyine abantu batasamye mu rukundo ntibabatwite mu rukundo, abo bantu nyine urwango rwarabashwanyaguje, bafite ibikomere mu buzima bwa, kandi ibyo bikomere ibyo baguha byose nyuma yabo. Kuko niba so ataragukunze uri mu nda ya nyoko, iyo jambo nyine rirakoreshwa, cyangwa ya mama wawe nk'uko bisigaye bivugwa iki gihe, ntuzasubiramo kugira ngo abikurihe. Ati mwana wanjye rwose tingaho rero subira mu nda, maze rwose rwa rukundo ubu nisubiyeho, subira mu nda maze rwa rukundo ntagukunze ndugukunde rwose, cyangwa se ngo mama wawe nawe nta bubasha afite. Icyo gikwangu cyangwa se uwo mwobo cyangwa uwo mukokwe cyangwa uwo mukuku bacukuye mu mutima wawe, uwo muserege se umuferege, nta kintu gishobora kuwuziba, izo mbaraga ntazo bafite. Naho bagukunda bate nyuma ya ntibishobora, icyo gikombe ntibishobora kugikiza, bo ubwabo nta bubasha bafite bwo kugikiza. Niyo mpamvu nyine twe nta bubasha dufite two gukiza ibikomere twateye, ntabwo usibye no ku mutima no ku mubiri nta bubasha dufite. None se iyo wikebye ku mubiri noneho hita uvuga uti sindikebye, amaraso atangiye kuva, ati reka nkoreho umubiri usubirane, kada ubwo bubasha ntabwo ufite. Ugomba gushakisha ikindi kintu kitari wowe, ni imiti n'ibindi byose bishobora kugufasha kugira ngo aho hantu hazagende hifunga, wowe nta bubasha ufite bwo kuhafunga. Icyo gikomere rero ababyeyi bagiye batera muri ayo mezi icyenda, ntabwo bashobora kugikiza ubwa ibyo bakora byose. Yesu wenyine niyo nyine ibikomere bikiza.
Yesu wenyine. Niyo mpamvu nyine gukiza igikomere cy'uwo mwana ntibizanyura mbere na mbere kumusaba imbabazi. Ni ugushaka penetensiya mbere na mbere. Umwana ni ukumusaba imbabazi. Ariko rero reka tuvuge rero ko umwana kubera icyo gikomere ubuzima bwe bwangiritse. Hari ingaruka nyine ababyeyi badashobora gukiza. Uwo mwana we ubwe agomba gukora urugendo rwo guhura na Yesu umukoraho akababarira abo babyeyi. Ariko nyine hari n'utabizi kuko ababyeyi batabimubwiye. Iyo bamusabye imbabazi rero bimufasha nibura kubona aho arwaye noneho akabona uburyo ahivuza. Ariko kenshi ababyeyi birabagora, izo mbabazi ntibigere banazisaba na rimwe. Kubwira umwana wawe ngo buriya rero ngo njye gusama ngo nashatse gukuramo inda yawe ngo rwose umbaba bisaba imbaraga za Roho Mutagatifu. Ati ndetse narabigerageje namweye imiti ariko nyine kuko Yesu yashaka kuvuka cyangwa Imana sinzi uko waba ubivuga rwose uravuka nuko mwana wanjye umbabarire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu rwose ndagusaba ayo magambo kugira ngo uyavuge. Noneho rero twabonye ko nyine ibikomere byose biterwa n'icyaha n'urupfu byombi hamwe cyangwa kimwe. Nubwo ko muri ya mezi icyenda nk'uko nyine Yohani Batista yuzura ibyishimo yeza ahingutse ari mu nda ya Bikira Mariya na nyina rwose bagahimbarwa, Yohani Batista mutagatifu agahamiririza mu nda ya nyina. Nubwo ko abantu bose twagiye duhura, ababyeyi badutwite bagiye bahura nabo, abo bantu bahindutse kuri twe inkongi idutwika cyangwa se amazi afutse yo kuhagira umutima wacu no kuwubobeza. Ubwo ni uko bimeze nyine. Niyo mpamvu umubyeyi utwite ari kumufata neza ku buryo bushoboka bwose, kuko si we mbere na mbere umuri mu nda niwe ububabaje kurushaho, kuko niwe ibikomere bya mbere bibabaza. Nk'ubu ngubu nyine hariya baratubwira bati ubwo nyine bakomeye nyine bafite imbaraga ariko umwana ntazo, aba ari ubusabusa. Ariko uko afite izo mbaraga z'ubusabusa ni nako iyo hakozwe icyiza, iyo nyina akorewe icyiza niwe ucyumva mbere, niwe kigirira akamaro mbere. Nk'uko nyine hariya kuri Yohani Batista nyine aravuga ati dore mbaye nyumva indamutso yawe. Umwana ite yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Mutagatifu Elizabeti wenyine yarumvise gusa, ntabwo yahise ahamiriza ngo yi, ariko Yohani Batista ahita yuzura ibyishimo. Bavuga nyine ko ariho yakiriye icyaha cy'inkomoko. Yesu yamukijije icyaha cy'inkomoko akiri mu nda ya nyina. Niyo mpamvu yavutse rwose yuzuye imbaraga, ari umuriro utwika ikibi. Ibikomere rero byose ibintu biba byarakubayeho muri ayo mezi icyenda, ari abashatse kukwica, ushatse kwica nyoko nabo byose nyine kimwe. Ariko hari igihe noneho abari wowe baba bashaka gusa ibintu byo gukuramo inda n'amahano akomeye. Birababaje ko ibihugu byinshi kuri iki gihe byarangije gusinya nyine ngo nta kibazo mujye mukubuzamo ngo abataraba umuntu ngo nyuma y'iminsi runaka. Ariko ibyo bihugu nyine bizagira ingaruka kandi izo ngaruka ntabwo zitinda. Iyo igihugu kimaze kwicara kigasinya ngo twebwe ngo mu gihugu cyacu gukuramo inda ngo bireme, amahano mabi iyo gihugu kiba kigize umwaka. Kandi ibyo bintu bigira ingaruka, ntabwo ari ibintu muza bitinde bitebuke, ingaruka ziragaragara. Zimwe rero nuko abantu nyine banga kubyara, urabyumva. Iyo bamaze uko bica utwo twana niko nyine hagenda urupfu rugenda rutsemba abo bantu. Bamwe nyine ugasanga bahisemo kwitungira imbwa bazihindura abana babo, ntashaka umwana, urabyumva. Icyo kintu kiba cyarabibwe ni iki? N'urupfu nyine, n'izindi ngaruka nyinshi, n'amahano mabi. Umuntu koko uzunguza ikaramu ngo arasinyira iryo tegeko nawe bazabibazwa ku buryo bwihariye. Ariko bigira ingaruka ku gihugu muri rusange. Urumva nyine igihugu kiba cyaragambaniye abana bacyo, kandi abana bacyo bari bakeneye
kuko bakirwanaho inda nyine isamwa bati njye yose mama namenya nzavuka urupfu rwihagaze hejuru abo bana rero kabone naho ababyeyi be batashaka kumukuramo ku biryo tegeko rihari urwo rupfuru nawe ruba rumureba ku buryo nabyo bimugiraho ingaruka iyi ingaruka kuri bose ku bana bari mu nda bose cyangwa se ibyaha ni ibihe ni ibyo nyoko akora agutwite cyangwa ibyakorerwa ihohoterwa kumutuka kumukubita kumuhiga ngo bamwice ibyo byose nyine bigenda bibiba muri uwo mwana uri mu nda bikomeye cyane noneho rero ikira ry'ibikomere ni Yesu nyine ubikiza ariko iyo umuntu amenye niyo mpamvu umuntu abajije nyina se untwite byagenze gute na ayo mateka byagenze gute ni ikihe kibazo waba waragize usanga hari nk'abantu batajya bishima na rimwe kandi ntacyo babuze ugasanga nyine niwe muntu wa mbere nyine unywa itabi ryinshi kandi nta kibazo abate iri tabi urinywera iki ngewe akenshi iyo mpuye n'umuntu unywa itabi numva namubaza ariko se kuki unywa itabi cyangwa numva icyo ambwira ko kuki unywa itabi kaho uri muri yicira ubuzima wiwanduza ikirere uroga n'abandi akenshi nyine n'iki ntibikomere ngo agahinda kamwesha itabi uwo muntu nyine yavukanye agahinda ataza agaturuka kuko nyina yamwanze kuva gisamwa cyangwa se cyangwa bombi ariko aranga aravuka none buri gihe yumva ikintu muri we kizamutse nk'igiseseme nk'uko bavuga ngo agatabi gakunda iseseme icyo giseseme kiba kizamuka mu by'ukuri ni ya seseme uwagusamye yagize yumva nyine yakuruka ukamuvira mu nda nuko noneho rero iyo seseme ikazamuka nyine ugafata agatabi kugira ngo ukomba ko gaseseme nyine urimo wiyicira ubuzima ugira ute ushobora gusanga hari abantu bafite indwara zidakira basanga ni umuntu wataye umutwe neza kandi ariko basuzuma bagashaka ikintu yaba yarahuye nacyo kuva kivuka cyaba cyaramuteye ubwo bumuga ntibakibone mu mezi ya mbere hari nanone ikindi dushobora gusuzuma ni inda zihabwa umugisha ni zingahe ariko si zinyankumbu bapfumu zingana iki iyo umujyanye ku mupfumu yewe mbega kaga noneho se kibitera ubwoba abagore batwite kugeza igihe nyine ajya ku bapfumu sekibi nyine ubwo ikaba iramudanange ubu mwana akazavuka ari iki ari uwa sekibi ari umuhakanyi usanga umuntu ntakwemera afite rwose kubera ko afite uwo yayobotse bakamubatirisha akabatizwa ariko yatangira kugira ngo azahabwe ukarisiti ya mbere bikagorana yayihabwa ntazasubireyo byaturutse he bamutuye shitani kuva gisabwa akiri mu nda ya nyina none njye nibaza impamvu ababyeyi badahesha umugisha inda sinzi impamvu hari niba biri mu gitabo cy'umukristo umugisha umugisha bahinda umubyeyi barambura ibiganza ku mubyeyi ku mutwe ntabwo ibiganza babishyira ku nda ariko hari abantu bashaka kuba inkozi z'ibibi ntabwo ibiganza bishyirwa ku nda kirazira niba hari umuntu wabigukoze ubwo yishakiraga ibindi ntabwo ari umugisha waguhaga ibyo rero kuramburaho ibiganza kandi si ngombwa no kugukora no ku mutwe kuko ibiganza birambura nk'uko nabirambura roho mutagatifu ntakeneye iyo ko ukora kuri uwo muntu kugira ngo amwinjiremo ubwo rero ababyeyi rwose musama mufite mutwite ndabashishikaje mushaka abasaserdoti bahe inda zanyu umugisha ni ngombwa uwo mugisha nk'uwo Yohani Batista yahawe na Yezu ni ngombwa aho kujya mu bapfumu ariko urumva inda Yezu yahawe umugisha yaba iki
ariko wowe ntumuhesheje umugisha. Birababaje. Nyagasani Yesu rero twinjize mu rukundo rwe, adukize ibikomere twahakuye icyo gihe. Ubwo nyine abo bajyanye mu bapfumu bafite ibyo bikomere. N'ibindi byose umuntu ashobora gukora bitewe n'ubwoba bw'urupfu. Se noneho se izavuka. Ibyo byose izo mpungenge zigira ingaruka ku mwana. Reka rero tuhagarikira ahangaha dusabire ibyo bikomere, hanyuma dusoze twisunze amatagatifu, amasengesho matagatifu ya Yosefu mutagatifu. Umugabo muhire wa Bikira Mariya. Mubye Bikira Mariya hamwe na Yosefu mutagatifu, nibusabire buri wese gukira ibikomere ndetse n'indwara ze. Ara bari mu gukurikira iki kiganiro cyangwa bazagikurikira mu gihe babonye akanya, imbaraga z'ijuru zibamanukireho ibikomere bagize bakiri mu nda ya nyina, bikire mu izina rya Nyagasani Yesu. Nyagasani Yesu gira amasengesho ya Yosefu mutagatifu na Bikira Mariya mutagatifu n'abatagatifu bose, maze izina ryawe ryere ku bubasha abantu bose bumva iki kiganiro, bityo bashobore gukira bakizwe kuriho no ku mubiri. Ingaruka z'ibikomere bya indwara barwaye kubera ibikomere byo mu nda, ibikomere bagize bari mu nda ya nyina, bikire kano kanya mu izina ryawe Yesu, kubw'ububasha bwa Roho wawe mutagatifu. Wino Roho mutagatifu, maze izina rya Nyagasani Yesu Kristu urivugire mu kanwa kacu, rikize ibikomere, rikize n'indwara zifitanye isano nabyo. Rihe kwishima abatagiraga ibyishimo, rikize agahinda bagahoragamo. Rihe ibitotsi abatasinziraga. Risenye imitego yose ya sekibi mu buzima bwa buri wese, mu izina rya Nyagasani Yesu. Nyagasani Yesu, gira amezi 9 bamaze mu nda ya Bikira Mariya, gira amezi 9 Yosefu mutagatifu yamaze mu nda ya mama we, gira amezi 9 abatagatifu bamaze mu nda y'ababyeyi babo, maze uramburi ibiganza kuri buri wese. Nyagasani Yesu, ugira amasengesho y'abo batagatifu, Yosefu mutagatifu, umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose, ukize buri wese ibikomere akomora mu nda ya nyina. Yesu mwiza, amazi matagatifu yavuye mu rubavu rwawe niyuhagira ibyo bikomere. Nyagasani Yesu, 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 maze buri wese agira ihumure ku mutima mu izina ryawe Yesu. Ibikomere byawe nibikore kuri buri bikomere bya buri wese, maze ashobore gukira mu izina ryawe Yesu. Yesu, ubuzima bwe buhinduke mu izina ryawe Nyagasani Yesu Kristo, urupfu rukazuka, mutegetsi n'umukiza rukumbi. Yesu, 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 twombi ku bubasha bwawe Nyagasani Yesu Kristo, maze twirukane sekibi y'ibikomere byo mu nda za bamama, duce n'ingoyi zabyo mu izina ryawe Yesu. Sekibi ikomere byo mu nda, igihe ababyeyi bacu bari badutwite, igihe bari mama buri wese yaramutwite, buri wese ibyamubayeho icyo gihe bikamuhungabanya, bikamukomeretsa, bikamugirira nabi, ari wowe ubigizemo uruhare. Sekibi ikomere byo mu nda, ndakwirukanye nkwirukanye mu buzima bwa buri wese bwahise ubuzaza n'ubw'uyu munsi, nkwirukanye mu bitekerezo bye, nkwirukanye mu marangamutima ye, nkwirukanye mu bikorwa bye, nkwirukanye mu mishinga ye. Sekibi, genda ujye mu butazima mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo, ndabigutegetse.
ibikorwa byawe byose bifitanye isano n'ibyo bikomere ndabitwitse mbihinduye umuyonga kubwo muri umuriro w'urukundo rw'Imana Data na mwana no mutagatifu mwisina rya Nyagasani Yesu Kristo roho zose wateye agahinda n'imyimiri wamugaje kubera ibyo bikomere sekini ndazikwambuye mwisina rya Nyagasani Yesu Kristo wagutsindiye mu butayu wagutsindiye ku musaraba sekibi cyangwa ujye mu butazima ntuzagira ugaruka mu ntuzagira kugaruka ndabikubushije mwisina rya Nyagasani Yesu Kristo Seki bikomere by'intambara byo kumena amaraso by'urwango byo gushaka gukurwamo cyangwa kwicwa umuntu akiri mu nda ya nyina seki w'ibikomere minyuranye bijyanye n'ubugome bw'abantu cyangwa bwawe seki bi ndakwirukanye mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo mu buzima bwa buri wese no ku isi yose cyane ryo mu rutazima kandi ngutegetse kutazagira ugarukamo mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo oh Yes, yes, yes. Umugisha abana bawe, ubahumurize, ukize indwara zose. Kora ku rugingo rwa buri wese urukize. Amaraso ya matagatifu ni natembere mu ya buri wese amukiza. Ibiganza byawe nibikore ku barwaye amagufa bakire. Ibiganza byawe bikore ku barwaye imitsi bakire. Kora ku barwaye amaso yakize Yesu. Yes, yes. Abarwaye amenyo yakize Yesu. Abitegura kubagwa Nyagasani Yesu bagirira impuhwe. Uburwayi bwabo bakize. Ababazwa bahe koroherwa Yesu. Senya kanseri mu mitima y'abantu Yesu. Mu mibiri yabo, mu bwongo bwabo, mu maraso yabo, mu magufa yabo, mu mitsi yabo. Amaraso yawe nayishwanyaguze mu izina ryawe Yesu. Nanye ndayishwanyaguje muri buri wese mu izina ryawe Yesu Kristo wapfuye ukazuka kora ku bikomere by'abantu bahora bafata imiti kubera ingaruka z'ibikomere bagize mu nda ya nyina y'abanyina ubakize Yesu ku mpuhwe zawe Yesu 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 impuhwe zawe nizibasendere Yesu Maze buzuri ibyishimo bigukomokaho bahumurizwe bagira ihumure bagira amahoro n'izina ryawe Yesu Yesu kugira ngo baheshe kuzimana Data kandi basendere roho mutagatifu Yesu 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 Nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na mwana na roho mutagatifu yebwo tuzakomeza ejo ku munsi wa gatatu ku isaha ndi bubamenyeshe mu izina rya Nyagasani Yesu ishobora kuba saa cyenda yo mu Rwanda saa kumi yo mu Rwanda cyangwa saa kumi n'imwe cyangwa indi saha muzabona abo abashaka gukora urwo rukomeza urwo rugendo mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo kubw'impuhwe za Nyagasani Yesu Kristo kandi n'abadashobora kuboneka kuri iyo saha bagakurikira icyo kiganiro iyo migisha yose ijyibageraho kubw'amasengesho ya Yosefu Mutagatifu n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose